ikiguzi cy'ubuzima nubwo naguha n'amafaranga ntibyahwana n'ikiguzi cy'ubuzima bikuyeho kuko imana yawe ibizinga byagutwaye igikundiro mbikuyeho kuko ndi imana yawe oh komera usikame komera usik mu bibazo mu ntambara. Reka tugushimire udahwema kudukurikirana umunsi kundi, reka tuguhe ikaze ni Ibirembo kwaya tukubwira ngo aho uri hose aho uherereye Imana ikomeze kuguha imigisha myinshi. Reka twakire abantu bari mu mujyi wa Kigali, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba rirengera bwaryo, tukubwira ngo Imana iguhe umugisha, ndetse n'abantu bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda tubahaye ikaze. Abari Burayi mwese turabwiye ngo amahoro y'Imana akomeze kuba hamwe namwe. Reka uyu munsi hano rero tubane turi kumwe ndetse na korali Ibirembo kwaya ndetse n'umusitari abantu benshi muzi Niyo Patrick Inganzo. Nkubwira ngo uyu munsi nibisanzwe, uyu munsi ni igitaramo cyiza cyane tugiye gutaramira abantu benshi, tugende tumenya amateka ndetse yagiye aranga iyi korali ndetse n'ibintu byinshi cyane, ndetse uyu mwaka baduteguriye mu mpera z'umwaka kugira ngo tuze kugenda tubana nabo. Reka uyu munsi wa none tuze kubanza twakire umuntu umwe muri bo. Eka nakire uyu musore urimo hagati niba ari umupapa, hanyuma ubundi atangira asenga isengesho. Imana imumugisha. Mana nziza, Mana y'icyubahiro, Mana y'ubutware, Mana y'ubushobozi, tugushimiye izina ryawe ryiza, tugushimiye ko wera Kristo, tugushimiye ko uri Imana idukunda atari uko turi beza ahubwo ari urukundo rwawe. Tugushimiye ko waturinze ku munsi wa none tukaba turi amahoro nuhimbazwe. Mwami Imana yacu Nyiringabo rero turagusabye ngo uzubane natwe muri iki kiganiro tugiye gukora, Mwuka wawe wera aganze kandi ategeke. Turagusabye ngo imbaraga zawe zibane natwe mu izina rya Yesu. Nyemerera ugire icyo ukora ku muntu uri bwumve iki kiganiro, kuba dukurikirana ndetse natwe muri rusange, twebwe twese duhabwa umugisha nawe. Urakoze ni mu izina rya Yesu, amen. Yego, reka tuze kwakira umwe mu bayobozi ubahagarariye ushinzwe iterambere mbere y'ibindi byose, abanze adusuhuze ndetse aduha ikaze nawe nk'umuyobozi. Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abe muri mwebwe. Amakuru ni meza. Yego. Hanyuma tugoye ikaze muri iki kiganiro. Murakoze cyane. Yego, hanyuma niki kintu ubwiye abantu badukurikiranye ndetse batubonye bwa mbere kuri iyi channel yacu kugira ngo tuze kubana mu gitaramo? Ngira ngo natangira nibwira abakurikiye channel ya Choral Ibirembo. Amazina nitwa Bwitonzi Alexis. Nkuko mwabivuze, ndi umwe mu bayobozi ba korali, ndi umujyanama ushinzwe iterambere muri Choral Ibirembo. Hanyuma icyo nabwira abakunzi badukurikiye kuri iyi channel nuko tubafitiye indirimbo nziza. Hari izo twamaze gukora ebyiri ziri kuri channel, hari n'izindi ziri muri studio turi gutunganya. Mu minsi iri imbere tubahishiye ivugabutumwa kandi indirimbo nziza cyane, ndazibakumbuje. Muyobozi w'iterambere, uyu munsi none tugira ngo abantu bamenye abantu turi kumwe nabo, Korali Ibirembo uyu munsi none ni ukumungana cyangwa murabaririmbyi benshi? Choral Ibirembo turabaririmbyi benshi. Iyi ni komisiyo tekinike ya korali, turi kumwe n'inshuti yacu, akaba n'umuterankunga. Patrick ni umuterankunga wacu cyane dukunda. Yego, hanyuma aka kanya reka tuze kuza kubabwira ko turi muri studio imwe Revelation ni hano munsi y'umurenge wa Gisozi ndetse ahitwa Beretwari. Uhageze cyane tugukorera ibintu byiza cyane, tukakora indirimbo ndetse wakoresha indirimbo 3 tukakongeza indi. Ni promotion iriho ndetse kandi ni studio ibikora neza. Mu yandi magambo nkubwire ngo wewe wakoze subscribe, Imana ikomeze kugumugisha kuri ino channel. Rero kora subscribe, ibintu bize kugenda biryoha. Uyu munsi none ni bidasanzwe, turi kumwe ndetse numwe mu bayobozi biyo studio. Uramutse ushaka yuko twagukorera ibintu byiza cyane, waduhamagara kuri nomero
yacu muza kubona haba kuri screen ndetse reka nyibabwire 078 750 uwo ndetse n'umuyobozi wa studio, aba producer beza ndetse aba cameraman beza cyane, ndetse aho tuza kubana n'umwe mu bastari Imana iri kugenda igirira neza cyane, muza kugenda mumenya byinshi cyane bimukurikiranye. Mushimira umuntu wakoze subscribe ku Inganzo TV, Inganzo Patrick, uyu munsi wa none umuntu wakoze subscribe ku ndetse akabagezeze ibihumbi 40 ndetse n'imisago, dushaka kugeza ibihumbi 100 umundi tugaserebura uyu munsi wa none. Reka tuze kumwakira nawe abanze mbere yuko dutangira nawe yibwira abakunzi bacu. Amen. Turabasuje mu izina rya Yesu. Ariko Samara arabaza ariko kandi Imana iguha umugisha, nawe turakwakiriye muri iki gitaramo kuri channel yacu ya Birembo Kwaya. Yego. Imana iduhana umugisha. Abantu batazi Birembo Kwaya ni korali yacu. Ubwo iyo mvuze korali yacu ubwo nanjye kera nayigeze. Yego. Ni korali ikorera umurimo w'Imana muri paruwase ya Kinyinya ku itorero rya Birembo. Niho dukorera umurimo w'Imana. Yego. Ni korali nyine ifite ivugabutumwa ryagutse. Ntago ivugabutumwa ryacu riri ku itorero iwacu gusa, ryaragutse rigera hirya no hino ku isi. Urumva platforms zacu ni channel yacu yitwa Birembo Kwaya. Hari ibihimbano byacu cyangwa se hariho indirimbo za korali Birembo Kwaya nyinshi zigiye zitandukanye, abantu bajyaho bakazireba hama bagakora subscribe. Kuko dufite byinshi byiza cyane dutekereza kubagezaho mu minsi iri imbere. Perezida wacu w'iterambere araza kubivugaho. Turi kumwe na dirigente, umuyobozi uhagararira imiririmbire. Reka nawe ahubwo abanza dusuhuze, kuko urumva ubundi nuvuga ngo nta mutwe nta buzima, nta mutima nta buzima. Urumva rero uri kumwe n'umuntu ushinzwe imiririmbire, no kuba tugeze kuri iyi ntambwe yo kuba dukora interview n'abanyamakuru, nuko dirigente aba yarabyitwayemo neza. Reka tumenye nawe dusuhuze. Dirigente, amakuru? Makuru ni meza. Meze neza cyane. Hanyuma turakwakire cyane mu gitaramo cyangwa se mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Murakoze. Hanyuma ngo mufite akazi katoroshye abadirigente. Ntago kaba koroshye. Iyi korali umaze igihe kingana icyitoza? Iyi korali imaze igihe kinini cyane nyitoza. Ni korali nziza pe. Yego. Ntago bakuvuna abaririmbyi? Oya, tubanye neza cyane. Yego. Hanyuma turi kumwe, amazina ninde? Amazina ni Ishimwe Claudine. Ishimwe Claudine. Koko tugwaye ikaze mu kiganiro. Murakoze. N'abandi baririmbye reka tubakire batera haleluya. Imana ihumugisha. 1 2 3. Haleluya. Nanone 1 2 3. Haleluya. Hanyuma tudatinze reka twanzike tuze gukomeza mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, ndetse ibintu bize kuryoha. Duhaye ikaze rero abantu badukurikiranye uyu munsi. Patrick, yes, dufite ibintu byinshi tuza kugenda tuganira ku bantu badukurikiranye, ndetse bamwe bafite amatsiko. Dushimira abantu cyane bakunda Patrick, bari kugenda bafasha gutera imbere ndetse no kuzamuka. Imana ikomeze kubaha umugisha mwinshi. Reka rero mu mwivugo wa korali cyangwa se w'umuhanzi tuze kubanza tubakire mu duhikirireho kamwe mu ndirimbo zihimbaza Imana. Amen. Murandirimbira indirimbo ebyiri ya korali yanyu ndetse n'akandi karimbo kumva kari ku mutima wanyu mwaduteguriye. Yes, abaho umugisha. Reka dirigente adufashe burya gani uhitamwe abagira. Nibisi yarumvishe ijambo ry'Imana maze kabaho, n'amagufa yari yumye nayo akumva iryo jambo akabona ubuzima. Nibisi yarumvishe ijambo ry'Imana maze kabaho, n'amagufa yari yumye nayo akumva iryo jambo akabona ubuzima. Iryo jambo niryo ryazuye
ubuzima n'ibisi yarumvishe ijambo ry'Imana maze ikabaho n'amagufa yari yumye nayo akumva iryo jambo akabona ubuzima. Iryo jambo niryo ryazuye umwana wa Yayiro aba muzima. Ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Intambara urwana none nibwo buhamya bwawe. Ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Intambara urwana none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Amarira urira none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Intambara urwana none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Amarira urite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Tumbira Yesu iwe gisubizo cy'ibibazo wibaza ku buzima bwawe. Tumbira Yesu iwe gisubizo cy'ibibazo wibaza ku buzima bwawe. Tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza ku buzima bwawe. Tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza mu buzima bwawe. Tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza mu buzima bwawe. Ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Amarira urira none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Agahinda ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Tumbira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza mu buzima bwawe. Haleluya, haleluya. Ni umuriro cyane bakunzi Ibirembo TV. Reka mbabwire ngo hasigaye akarimbo kamwe nako murakaduha kugira ngo ibintu bize kuryoha. Hanyuma babwire ngo mutera agatebe twongere duhemuke mu buryo bw'umwuka. Wewe wari warasubiye inyuma, garuka tubane mu buryo bw'umwuka kuko nicyo Kristo aduhamagariye ku butumwa bwiza. Amen. Hallelujah. Oh. Sinzatuza narabona Yesu. Sinzatuza narabona Yesu wambambiwe. Hallelujah. Sinzatuza
sinzatuza narabona ye sinzatuza oya sinzatuza narabona ye suwambambiwe haye nukuri sinzatuza oya sinzatuza narabona ye mu ntambara zakomeza haleluya sinzatuza narabona ye suwambambiwe Satani niwe ungerageza Satani niwe ungerageza ngo arebe ko ncika intege ngo arebe ko ncika intege mu rugendo Satani niwe ugerageza Satani niwe ugerageza ngo arebe ko ncika intege ngo arebe ko ncika intege mu rugendo aha maze nkambara imbaraga maze nkambara inkomezi za wa wundi watsinze urugamba za wa wundi watsinze urugamba akanesha nubwo nacika intege ariko sinzarambarara nubwo nacika intege ariko sinzarambarara nubwo nacika intege ariko sinzarambarara nizeye imbaraga za Yesu nizeye imbaraga zuwanesheje haye mwami we nizeye imbaraga imbaraga za Yesu nizeye imbaraga zuwanesheje nukuri twese twizeye imbaraga imbaraga za Yesu nizeye zuwanesheje zuwatsinze haleluya haleluya niki navuga kuri wowe niki nakora kuri wowe ntacyo nabona niki navuga kuri wowe mwami we nakora kuri wowe ndicara nkibaza neza ibyo wakoze ndicara nkibaza neza ibyo unkorera maze nkabura icyo mvuga ubundi ngashima maze nkabura icyo mvuga uretse gushima nukuri mwami we wambereye ingabo wambereye ingabo inkingira umbera umucyo Yesu wambereye umucyo umurikira mu mwijima umbera umutabazi mu ntambara nanjye haleluya ushimwe
wambere ingabo inkingira umbera umucyo mana wambere umucyo umurekera mu mwijima umbera ubwihisho mu bikomeye nanjye ndabibona uhimbazwe Yesu haye sinzatuza hoya sinabikora narabona Yesu mu ntambara nzakomeza sinzahwema narabona Yesu wamambiwe haye no mu bibazo nzakomeza sinzatuza sinzahwema narabona Yesu haye narakubona Yesu kuko wambambiwe haleluya haleluya yego bakunzi bacu turabashimiye cyane murumva ko ari umuriro ibintu n'uburyohe ibintu ni sawa hanyuma reka tukubwire ngo rero wowe komeza utaramane natwe turagenda tumenya byinshi Imana iguha umugisha rero aho uherereye hose mu bihugu byose bigize isi tukubwira ngo komeza kubana natwe reka nkwibutse ko iyi ngiyi ni Ibirembo kwaya turi kumwe nayo kugira ngo ibintu bize kuryoha ugiyeho kuri channel yabo ukore subscribe ndetse comment ndetse share hanyuma tugiye kujya tugenda tukugezaho byinshi ndetse bidasanzwe ibitaramo bitandukanye indirimbo zitandukanye byinshi cyane uzagenda wumva hanyuma reka ngo sabe muyobozi tukomeze tuganire ndetse n'abandi turaza kugenda tumenya byinshi baguhe mikoro hanyuma umeze neza ndashima Imana biraryoshye cyane ku bantu badukurikiranye cyane hanyuma umuyobozi uhagarariye Choral aka kanya mu iterambere ndetse turi kumwe n'umusitari cyangwa se umukozi w'Imana Niyo Patrick uyu munsi wa none ndetse Niyo Patrick uyu munsi muri kumwe mu gitaramo dushingiye aho Imana iri kumuvana naho kumugeza ndetse n'urugendo rwanyu mufitanye uyu munsi wa none wabyakire gute kugira ngo ubane n'umukozi w'Imana byanshimishije kuko hari haciyeho n'iminsi tutabonana yego ariko Imana yabikoze iratwemerera ngo uyu munsi duhure dukorane iki gitaramo rero nishimwe rikomeye kuri ngewe nabyakiriye neza cyane hanyuma muri Choral ya kangahe ku mudugudu musengeraho uyu munsi none kugeza ku rwego hari umuntu ushobora kubona bwa mbere akibaza ngo ese Choral ni ya kabiri ni ya mbere cyangwa ya gatatu abantu benshi batamatsiko muri iki gitaramo turi kuganira yego Choral Birembo ni Choral yafonze umudugudu birumvikana ko ari Choral ya mbere ku mudugudu wa Birembo yego ni Choral yafonze umudugudu uyu munsi none tuvuye ku muririmbyi umwe tukageza ku wanyuma muri Choral y'abaririmbyi bangahe turabaririmbyi 92 abaririmbyi 92 hanyuma turi mu kwezi kwa 10 uyu munsi none ku bantu badukurikiranye tubibutsa ko turi kubura amezi agera muri 2 n'iminsi kugira ngo umwaka urangire ndetse nka Choral ni ihe migabo n'imigambi mufitiye inshuti zanyu cyangwa se abakunzi babakurikirana ni iki kintu mubahishiye mu gusoza umwaka yego muri Choral icyo dukora ni ivugabutumwa bwiza mu ndirimbo yego hanyuma iryo vugabutumwa n'ubundi turateganya kuryagura cyane ko nkuko nigeze kubivuga dutangira dufite indirimbo ebyiri ziri muri studio ziri gutunganywa yego hanyuma rero audio zamaze kurangira turateganya no gukora amashusho mu umwaka uzajya kurangira kuri channel ya Choral abazayisura bazazibona tuzaba twarazishyizeho kandi nkuko nabivuze n'indirimbo nziza cyane zifite amavuta yego hari ibitaramo mushobora kuba mufite mu mpera z'umwaka turi kubitegura ariko itariki ntago yari yajya hagaragara yego nago muratangaza itariki yego
hanyuma uyu munsi wa none usanga hari amakorari menshi ndetse cyane amakorari ntago akunda gukorana na social media cyangwa se ngo abashe kujya ku moto ni makeya twe tubona mu ruhando rwa muzika gospel. Uyu munsi wa none usanga nyine ari kenshi cyane aba makorari tudakunda kuyabona, ahubwo tukabona abahanzi cyane, bahanzi bagiye batandukanye. Ejo bundi ndetse hari umwe mu bahanzi tuzi nka Jado Sinza aherutse gukora ubukwe na Estera asengera ku itorero rya Kumukenke. Twagiye tubona byinshi cyane, ariko ndetse aririmba muri korari tuzi nka Sorowamu ndetse n'andi makorari. Uyu munsi wa none kuki cyane amakorari menshi nagakunda gukoresha izi mbuga, ndavuga social media ndetse n'izindi za Instagram ndetse n'izindi. Mwebwe kuki mwahisemo kugira ngo mushyireho urubuga rwa YouTube kugira ngo uyu munsi wa none mubashe kugeza ibihangano byanyu? Ubaje ikibazo cyiza cyane. No kuvuga ngo twebwe iyo urebye abakristo bateranira ku itorero ryacu, sibye wenda ko muri iyi minsi n'insengero zimwe zari zifunze, ariko dufite icyizere ko hari zimwe batangiye gusura. Yego, natwe badusuye uyu munsi, dufite icyizere ko tugiye gufungurirwa. Ariko nagira ngo nkubwire, nubwo twafungurirwa dufite abakristo ushobora gusanga ari nk'igihumbi. Niba twabwo ndagereranije ntago mfite imibare neza, ariko niba tubwiriza abakristo igihumbi urumva ko turi limite. Ariko imbuga nkoranyambaga noneho zo nk'abamaze kutureba, abadukurikiye kuri channel yacu ni bagera mu 30,000 birenga by'abasubscribe, oya views. Subscriber nabo birimo biraza, tumaze kugira mu 1,300 hafi na 400. Yego, kuba subscribe reka tubwire, njya mbwira abantu ngo nimba utabasha guha umuntu subscribe ntago wamugaburira ibyo kurya, ari ugukoraho gusa ndetse ugakurikirana ibyo bintu. Mu yandi magambo abantu bakomeza kubashyigikira. Yego, urumva rero iryo vugabutumwa ryo kuri social media riragutse cyane, tubasha kubwiriza abandi bantu benshi tutari kumwe. Nicyo cyiza rero cyo gukorera kuri social media. Turabwiriza abo turi kumwe duhagaze imbere, ariko noneho tukabwiriza na babandi tutabasha kubona imbona nkubone, abo ku mpera y'isi, abo bose bagenda babona message dutanga. Niyo mpamvu twahisemo gukorana na social media. Yego, hanyuma nka korari uyu munsi mwicaranye na Patrick, uyu munsi ni iyihe ndirimbo ye mukunda cyane uyu munsi bakora ku mutima? Ni iyihe? Ikiguzi cy'ubuzima niko bayita. Ni indirimbo nziza cyane twarekunze cyane. Nza kuza gukomeza ngenda nganira na Dirijate, tuze kumuvo tugaruka kuri Patrick. Ari ibintu byinshi ndetse ku bantu bamukunda cyane cyane. Hari inkuru turi kugenda twumva uyu munsi wa none. Yego, hari inkuru nyinshi turi kugenda twumva zuko Patrick ari kwenda kurira indege akajya hanze. Ikiganiro cyasohotse twabonye kiri kugenda kizamuka cyane, twamaze kumenya ko afite urugendo rwerekera Zimbabwe. Patrick turaza kubimenya, ariko reka tukwakire banze turirimbe indirimbo ya Patrick mukunda ubundi, kuko buryo ukunda umuntu umukundana n'ibyo byose. Murakoze. Wenda reka tubanze duhere ku cyangwa maze ndirimbe. Nta kibazo. Yego, impamvu rero ndi hano nuko ndi inshuti ya Birembo kwaya, kera nabaye n'umuterankunga wayo. Urumva rero turi inshuti magara. Yego, biri mu mpamvu zatumye turi mu kiganiro turi kumwe, kugira ngo abantu nibaza kumbona byagenze bite bamenye ko ngende inshuti magara na Birembo kwaya. Yeah, of course. Patrick, ukira aho ngaho wenda bibaye ngombwa ko mbere yo kuririmba tubanza kubuganiraho gato. Usanga bamwe mu bahanzi bakora ku giti cyabo ndetse na Yesu cyane bajya bafatwa n'umwuka w'imikoranire mike n'abandi bantu. Ugasanga bamwe vuze ati nageze ku rwego runaka ndi umusitari. Uyu munsi none ko uri rumwe mu bahanzi bazamutse, ndetse mbwira abantu yuko ntago umaze igihe kirekire cyane ushyizeho urubuga rwa YouTube ndetse indirimbo zawe kugira ngo zigere ku bantu benshi. Abantu benshi bari kwihana, abasambanye, abatinganyi, twagiye tubibona. Hari indirimbo, hari ikiganiro cyasohotse cy'abantu muri comment nge nagikurikiranye, mbona bakubwira ngo courage, komereza. Kuki uyu mwuka utera abantu wowe utaragufata ngo ube wabasha kumva wakuza korari nk'iyi ngiyi Birembo kwayo ukaba wifuza gukorana ndetse n'andi makorari menshi? Niyo mpamvu igutera
kuba wagira imikorere. Ega ngiye sindi nkabo ntukajye untekereza nk'abandi. Nge ndi muri umuna wa Yesu hano mu isi. Haleluya. Urumva Yesu yaje gushaka abanyabyaha kugira ngo bakizwe. Ntago yaje gushaka abamumenye. Oya, papa siye kwari ukugira ngo abantu bave mu byaha ahubwo bamenye Imana. Rero nanjye biri mu mpamvu kandi Yesu mu buzima bwe mu buzima bwamuranze intego ye cyambere na mbere kwari ukwicisha bugufi. Rero iyo umuntu yicishije bugufi agera ku ntego ye. Yesu yataza kwicisha bugufi ngo atangire kwikakaza no kwishira hejuru, byari kugorana ko intego ye yari kuyigeraho yo gucungura umuntu. Rero nanjye byansigiye isomo yuko mu buzima iyo nteye intambwe imwe yonyine ntibisobanuye ko aho nturutse habaye kure cyane, mba nkiri hafi cyane. Rero biri mu mpamvu idashobora gutuma mpita niyumva ko nabaye umuntu udasanzwe. Yesu niwe udasanzwe mu buzima bwacu kuko niwe waturengeye mu gihe nta wundi muntu wari kubasha kuturengera. Rero agatambwe kamwe nateye ntibisobanuye ko nakwihenura ku bantu. Ngewe ndindeho kwihenura ku bantu Yesu atarabihenuyeho. Rero biri mu mpamvu ituma mbana na korali Birembo kwaya, bikaba mu mpamvu ituma nshobora kuza nkagusengera urwaye, bikaba mu mpamvu ituma nshobora gusengera umutinganyi ngamije yuko agomba kuva muri bya byaha akamenya Yesu Kristo. Twese urugendo dufite kugira ngo abantu bose bamenye Kristo, nuvuga ngo twese tuzisange turi mu gihugu cy'ijuru. Hari ibintu rimwe mu ijambo ry'Imana bijya bivuga ngo hari ibitangaza bigera muri 3 tuzabona. Hari ukuzabona y'umuntu ajya gutekereza nk'umuntu uraho udashinga, wamara ukajya ubona ukiri mwisi ukazubona ko atagera mu ijuru. Wamara wazagera mu ijuru ukamusangayo yaranagutanzeyo, ukamugerayo ukamusangayo yicaye ku ntebe. Tuzahita twibaza ngo byagenze gute. None igitangaza kindi nukubona abo bantu wowe uvuga ngo barunaka na barunaka nugera mu ijuru utazababona kubera ikibare mu isi ntago bigeze barangiza umurimo wabo mu isi. Nyine bashize kwizamura cyane mu isi, hama bananirwa kuzamura Imana ngo aba ariyo yubaha kurushaho. Bo bakeneye nyine kubahwa, bakeneye icyubahiro cyo mu isi kuruta kuba Yesu yakubahwa muri iyi si. Rero ngewe sindi nkabo ngabo. Impamvu nsha bugufi nuko ndi muri umuna wa Yesu mu isi. Numva ari byo nasubiza. Hanyuma uyu munsi umupaka ufite w'ivugabutumwa rizana abantu kuri Kristo Yesu. Ese rishingiye kuri ADPR cyangwa se n'ayandi madini wabasha kuzana abantu kuri Kristo Yesu kugira ngo uyu munsi none ubutumwa bw'amamare nihe umupaka wawe ushobora kugarukira? Mbona kuvuga ngo ADPR ni umubyeyi watureze twese, yaba ari ngewe yaba ari Birembo kwaya, ni umubyeyi. Nuvuga ngo aho ngeze uyu munsi ndabikesha itorero ryandeze. Ariko ntibisobanuye ko nkwiye kujya mbwiriza ba ADPR gusa, kubera ko Yesu ntago yaje mu idini, yaje kurengera abantu rusange. Hari n'abarwaraga amadayimoni yamara akabakiza. Muri kwa ko yigeze arara kwa Zakayo, kandi Zakayo yari umusoresha w'ikoro, siko babivuze ngo amare yirengagiza amafuti ye n'ibicumuro n'amakosa yakoreye rubanda, yamajya mu rugo kwa Zakayo ngo uyu munsi agakiza karataha iwawe. Kubera ko agakiza rero muri ADPR twe tugafite, turakwiye no gutera ikirenge tukajya no mu banyamahanga kugira ngo tujye gutarura izo ntanga. Rero ADPR ni umubyeyi watureza, ariko adushishikariza kujya no mu mahanga kuzana izo ntama zazimiye. Ndumva arico nasubiza kuri. Hanyuma nakubwiye meshi, reka uririmbire abakunzi ba Patrick Nganzo, hanyuma ibintu bize kugenda neza. Hanyuma ubundi turangiza nasabye indi korali, ariko nako korali indi ndirimbo ko byibuza yawe bakunda ko ni igihe cyo kugira tuganire tumenye iby'Imana iduhishiye kugira ngo abantu bafashwe mu izina rye. Hanyuma turaririmba. Wari wakomeje ku rugendo mfite rw'indege, nzahaguruka ku itariki za mbere nko kuri 5 gutyo, nibwo nzagenda muri Ethiopia. Nzagenda muri Ethiopia, nicyo gihugu cya mbere nzajyamo. Hama muri Zimbabwe naho nimva muri Ethiopia hari invitation yo mu kwezi kwa 8 gutyo, niba atari kwa kangahe. Ariko first of all nzabanza muri Ethiopia, nibwo butumire bwa mbere mfite. Hama muri Zimbabwe nimva muri Ethiopia naho nzahita nkomeza muri Zimbabwe, naho nje muri Amerika. Ukiri muri Amerika hanyuma ndashaka kuzakubona umunsi wa mbere zaba ugeze stage ugeze Amerika, ubona ba Fraka mu bitaramo, ubona ndetse nabagihozo n'abandi. Uyu munsi wisanzeyo nayahe matsiko ufite ugeze kuri stage irimo ibihumbi n'ibihumbi? Amatsiko mfite nta yandi, buriya rero umuntu uhorana Imana muri we
ntazagira amatsiko y'ibyo azarebesha amaso kuko n'ubundi tubana nabyo mu kwizera. Yego nuvuga ngo ibintu byose duteganya kugeraho nuvuga ngo n'ubundi nge mba mbifite mu kwizera, uretse ko wenda mu buryo bw'umubiri mba ntarabirebesha amaso, ariko burya mu buryo bwo kwizera n'ubundi mba narabisingiriye kera. Nuvuga ngo rero kugeza aka kanya nta kinteye amatsiko. Ikinteye amatsiko ni ukuzaririmbira abantu, hama wari umunyabyaha akaza akihana kubera yuko naririmbye. Hama ni ukuzaririmba Mwuka Wera akamanuka agasanga umuntu wari umukene, Imana ikamukura mu bukene yararimo kubera ko yambaye imbaraga zo kwizera ko Imana ikora. Naho ubundi ibindi byose umuntu arebesha amaso y'umubiri, nje narangije kubisingira mu buryo bw'umwuka. Nico navuga. Byiza cyane, reka tudatinze. Reka wenda duse n'abaririmba ikiguzi cy'ubuzima, hama dukomeze n'ikiganiro twumve n'abandi n'abaririmbyi bose baragenda batubwira uko umurimo w'Imana bawubona. Anyanganira gatoya. Hallelujah. Akwiriye mana we gusigizwa. Unsabye ikiguzi cy'ubuzima wamaye sinakibona. Mana ishimwe. Nubwo naguhana amafaranga niyahwana n'ikiguzi cy'ubuzima. Nubwo naguhana amafaranga nibyahwana n'ikiguzi cy'ubuzima. Nubwo naguha ubutunzi bwinshi nibwahwana n'ikiguzi cy'ubuzima. Nguhaye icyicaro mu mutima wanjye, uhagira ubuturo bwawe mwami. Umidura inkota icaye, uhora unkoresha uko ushaka. Nguhaye icyicaro mu mutima wanjye, uhagira ubuturo bwawe mwami. Umidura inkota icaye, uhora unkoresha uko ushaka. Amen. Reka bagukomera amashyi. Ariko man. Amen. Birakwiye ko Imana iduhindura. Choral, murumva murashaka iyi ndirimbo byose muhuriyeho ya Patrick? Ko mfite nyinshi hari yitwa ngo ibizinga byagutwariye igikundiro, Imana ibikuyeho. Ibizinga bituma hari ibizinga ngo hari ibizinga bijya bituma abakobwa badashaka batabona abagabo, ariko kandi nararirimbye ngo Imana ibikuyeho. Nuvuga ngo kandi ibyo bintu bihabwa umuntu ufite kwizera. Burya ufite kwizera ibintu byose ubana nabyo, nibyo utarebesha amaso ubana nabyo ukumva ko bifite. Nuvuga ngo kandi iyo wambaye imbaraga zo kwizera ubaho udahangayitse, kuko icyambere ubukira ubugendana. Umugabo ubumufite mu buryo bwo kwizera, niyaje ntago biba panike cyane. Kandi niyo utinze gutabarwa burya ntubigira intambara, ngo n'undi ubayeho ubuzima bwo kubana n'umugabo mu buryo bwo kwizera. Nigeze ndirimba mvuga ngo ibizinga byagutwariye igikundiro
bikuyeho ndi Mana yawe komera ushikame uwo mwanda uteye isoni wakwandurije ubuhamya nkukuyeho ndi Mana yawe komera ushikame ibituma utabona amafaranga bikuyeho we nukuri ndi Mana yawe komera ushikame ibituma utambara ngo uberwe nk'abandi bikuyeho ndi Mana yawe komera ushikame ibizinga bituma utaboneraho abandi baronyera mbikuyeho ndi Mana yawe komera ushikame ayi komera ushikame we komera ushikame bakasubiremo bundi tugahimbaza n'Imana dusoze ngo tujye vuga ngo byagutwariye igikundiro mbikuyeho ndi Mana yawe komera ibizinga byagutwariye igikundiro mbikuyeho ndi Mana yawe komera we komera we shinyiriza we ihangane bigiye gusohora we ugiye gutabarwa komera we mukobwa komera we mugabo komera we mubyeyi komera we komera we komera uratabawe komera urashiganye komera ushikame we Birembo komera we komera ushikame amen mukobwa wakamenye ibizinga byagutwaye kwambara neza mbikuyeho kuko ndi Mana yawe ibizinga byagutwaye igikundiro mbikuyeho kuko ndi Mana yawe oh komera ushikame mu bibazo mu ntambara mu marira mu burwayi komera ushikame ndi Mana yawe sinzaguhana sinzagutererana komera ushikame ndi Mana yawe humura mwana wanjye ndahari kubwawe haleluya amen reka nsabe dirija byibuze ngira ijambo mubaza ubundi tuze kugana ku musozo dirija meze neza hanyuma iyo uri gutoza korali nk'ingiyi iri gukora Imana mu buryo budasanzwe cyangwa se wumva muri wowe navuze ko mujya muvunika abadirijati ndetse ugasanga ni ibintu bikomeye cyane ni irihe banga ukoresha ndetse kuyobora abaririmbyi barenga hafi 100 imitwe y'abantu itandukanye ni irihe banga ukoresha murakoze ubundi uyu murimo uravuna yego ariko hari ingororano zawo ibanga nkoresha kugira ngo mbe mpagaze muri uyu murimo suko ibikomeye bitaba bihari biba bihari byinshi ariko yo umurimo w'Imana uri mutera imbere nanjye bimpa imbaraga nyinshi ibanga nkoresha ndihangana kandi nkanasenga Imana yo mwijuru ikabimfashamo yego hanyuma nk'umutoza wa korali cyangwa se ushinzwe gutoza korali ni ibihe bitaramo cyangwa se nk'izi ndirimbo duhaye aka kanya ese bizakomeza guhoraho cyangwa se n'ibintu birangire hano izi ndirimbo zizahoraho kandi mu by'ukuri hamwe n'Imana idufashije ni ibintu tuzaguma gukora ntago abantu badukunze bazigera batuburana ibihangano kandi bishya hari umuririmbyi ushobora kuza muri korali uyu munsi wa none cyangwa se n'undi wakumva indirimbo zanyagakizwa hanyuma ndashaka ko umera uriya mugabo mikoro hanyuma atange nomero byibuze umuntu ashobora gushakiraho yego birashoboka ko hari umuntu wakenera gutera inkunga hanyuma iyi korali cyangwa se umurimo w'Imana
ariko iyo bafite nomero biraryoha cyane abantu kugira ngo muyobore abantu. Rakoze cyane. Ko wakenera kuduha inama, ibitekerezo, inyunganizi, yatubona kuri 0783 556 42 73. Murakoze cyane. Hanyuma uwo mubyeyi ndashaka kumuha mikoro akarangiza dusengera mu kiganiro nk'uko twatangiye dusenga. Murakoze cyane. Uwiteka Imana Nyiringabo, Imana idukunda, Imana ifite ubushobozi n'ubutware, amasaha turagushimye, turaguhimbaje. Twatangiye tukubwira Mana ngo ubane natwe muri iki kiganiro cyiza twari turi imbere yawe. Mana n'ukuri wabanye natwe mu magambo yose twavuze, wabanye natwe. Turagushimiye Nyiringabo Imana uwera wa Isiraheli ko witamuriye tukakubona, kandi turagushimiye. Uwiteka Imana rero dore turangije iki kiganiro. Mana ndakwinginze kizafashe benshi. Choral Birembo, Uwiteka Imana turagusabye Mana mu mishinga yose dufite imbere ngo ukomeze kudushyigikira, ukomeze kubana natwe, ukomeze kugendana natwe. Mana tugusabye imbaraga z'iburyo n'ibumoso, mu miririmbire yacu duha imbaraga, ndetse no mu buryo bw'amafaranga Mana uduha imbaraga. Kandi Uwiteka Imana turagushimiye kudushyigikiye, duhora tubona ineza yawe, duhora tubona kuri kumwe natwe, duhora tubona kuri kumwe n'abaririmbyi, tukabona ineza yawe amanywa nijoro. Uwiteka nsabiye umugisha buri wese uzafungura iki kiganiro akacyumva, musabiye umugisha utagabanyije, musabiye umugisha Mwami, ariko umugisha uruta iyindi namusabira nuwo kuzakubona mu gihugu cyo mu ijuru, tukazabana muri cya gitaramo cyabera. Urakoze rero kwabanye natwe, twagutota amagambo kuko ibyinshi biduhera ubuntu. Urakoze ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka mbashimire cyane, Imana ibahe umugisha cyane.